Mera neza. Dore. Teka. Ko numva kagiye kugwa. Ntabwo nzajya meka jyenyine, gira vuba. Aha, ibi byose nzabishobora. Uhita wihuta. Abandi Ugende ni kwa uko Ngaranga. bashaka. Ariko umukecuru David yagiye hera, ariko igihe wakoropeye na n'ubu ngubu uracyakoropa. Na n'ubu uracyakoropa. Ubu koko natinze, madamu. Guhera mu gitondo igihe naguherera kirete ngo ukorope, kugeza izi saha utari wakoropa, nasoni. Ariko se ubu hari icyo nakora muri uru rugo? Isaha dore zirageze. Rekera ibyo bintu uri gukora. Dore hano. Akira. Ibi nabyo. Akira, genda ujya guteka, rari abana banjye badashonje. Genda utereke, urakaranga none se urakaranga amazi? Reka ngere vuba vuba. Gira vuba vuba, abana banjye bameze nabi, inzara irabishe, barashonje hejuru yawe. Kora vuba. Ko nta kibiriti? Nta kibiriti ngo iki? Ibibiriti byose byo mu rugo wabishyize hehe? Si wowe uhora uteka buri munsi, buri munsi njye njya guteka? Nasoni, umuriro watse se cya byakunaniye? Wakase nta kibiriti. Ibibiriti se wabisize? Akira, akira, gira vuba, gira vuba, abana banjye bameze nabi, b'inzara irabishe, barashonje. Yigo nyine, urireba iki se? Urireba iki? Urireba iki kuba utazi kuzinduka ngo utekere abantu? Umuriro wafashwe. Yewe, umuriro wafashwe. Chéri se, chéri iki? Chéri iki? Ubu ngubu igihe abana bahereye kuva mu gitondo, abana bashonje hejuru yawe. Ese ubu hejuru yanjye hari icyo? Nta n'isoni uba ufite. Sinabyutse nkakoropa. Ese ubu tuzabona gute ubu? Haguruka, haguruka, uze nkwereke icyo ujya gukora. Uze ujya kunzanira umuriro, uze ugende unzanira inuze hariya umunyu. Gira vuba. Umunyu se hari uri mu nzu ntiwashize? Genda ujye kunzanira umunyu hariya kuri botike. Gira vuba, gira vuba vuba, uze tugende. Haguruka ugende ujya kunzanira umunyu kwa Ngarambe, kwa Ngarambe marakuca. Genda baguhe umunyu unzanire. Kandi marakuca. Utavayo se? Reba nk'iyi nkono, umuriro urazimye, nta munyu, nta ki. Ihute kwa Ngarambe marakuca, kandi n'uyu mwana umujyane. Akira, teka uyu mwana ye, ntabwo nzajya. Sine yasinziriye. Aramaze. Teka Ndi neza. kumva bigize. Mera neza. Dore. Teka. Ko numva kagiye kugwa. Ntabwo nzajya meka jyenyine, gira vuba. Aha, ibi byose nzabishobora. Uhita wihuta. Abandi Ugende ni kwa uko bashaka. Ngarambe. Ntabwo wogeje ibyombo. Ko Nta numva kintu na kimwe uba mfatisha hano wakoze. Agiye gutakara. Nta kintu na kimwe uba wakoze, byikorere. Njye nzajya mpora mu mirimo y'ahangaha jyenyine. Imirimo y'abana Ese ubu y'abana. ko numva nta kintu kiri mbona? Heka neza, ariko gira vuba. Hambira ariko wowe. Aba bana barimo kurira. Wahambiriye se nkagenda? Ndahambira se n'umuzigo ndi guhambira ko kari ukujisha? Mbese bya bintu byanyu by'amabuno ko ntabiriho karabo? Gira neza ahubwo. Ubwo ndajya kwa Ngarambe. Zambere Ige. Ubu uyu muruho narushye, abandi bagabo baraburushye. Ese umubwira ukuntu ndi bugende nkatunguka kwa Ngarambe marakuca, n'uriya musaza nuko muzi koko, nkamubwira ngo uku niko narushye, n'uru ni rwo rushako nashatse koko? Ubu nabitinyuka? Ubu se abagabo mpura nabo mu nzira barambwira ngo iki? Ararara, ndumva nyaye we, aranyaye we, aranyaye. Reka nsubire, reka ndagenda mubwire ko nakibuze nashaka nyica. Oya, ntabwo ibyo byakunda, ntibyashoboka. Mbaye kare koko. Yewe we, ya mataye yanjye arayagize we. Uzi ko nabaye umudamu kuko nagize n'amataye. We, nasubira amumusubiza, reka. Mbega kuganzwa, mbega kuganzwa! Ibi nibyo abantu baburenganire, sinemeye uburinganire. Reka awida. Sinumva koko akababi kagiye kurinda gakaba. Chérie, reka da, ugira ngo se sindobye umutubu byanze. Nagutumye iki? Si umunyu se? Umunyu nagutumye uri hehe? Byanze, ntabwo ariyo. Ibiryo nabitetse byarinze bishya hejuru, umunyu nagutumye uri? Uzi wowe, uzi ibintu byo guheka, ariko uzi ibintu byo guheka. Reba ukuntu yangize, yambojeje, nabaye ijandwe, nabaye amafumbire. Ndakurambiwe, ndakurambiwe. Urabona nabaye ibisogororo. Ndakurambiwe. Nkora unyumve, aho ntabwo ukwiye kungerera. Mwumve. Ubu ntabwo ukwiye. Ngeze ko namubye simuheka buri munsi. Nkora hano ku mataye wumve, gira gira gira, fata wumve. Merese umwana wawe. Wowe umwambika harimo na bya Njyewe bikotegisi. nagutumye uje, n'ibyo nagutumye ntabyo uzanye. Uze wo kumuheka harimo ibikotegisi, njye wigeze umunkiriramo? Ntabwo wamunkiriyeho. Reba ukuntu nabaye. Cyokora Abantu Tete cyakubwira ukuntu Vi, abagabo reka nkubwire Tete Vi, cyokora uri vide, uri Ndi Tete Vide rwose, nicyo nzi. Mereza, mereza umwana wanjye, uhita uva aha ngaho ugende. Mereza, mereza se. Yego, umwana afite n'ibiro byinshi. Mbabarira. Afite n'ibiro byinshi. Winzengereza, winze kiravuga. None se? Genda, mbabarira, genda, genda, mbabarira, genda. None se? Genda, genda. Ibintu byose njya mbikora mfite n'umwana wanjye. Uriya mugabo yabuze n'ubwenge, yabuze ubwenge rwose. Ndaje nishakire umukozi muri iyi minsi. Wavuye he se kandi? Chérie, chérie, umva nyine. Ngo iki? Umva nyine icyo. Yavuye he ko nakwirukanye iwanjye? Umva, si cyo turi gupfa, si umunyu. Sinakwiruka. Si umunyu ntazanye? Wawuzanye, uri he? Ahubwo icyo ndi Uri. kugusaba Iki? waretse, umva se. Iki? Ubu ngubu ndimo nikoropera udahari. Ko se utanguye. ubu imyaka turimo Umaze iki? Ubu imyaka turimo niyo guhora duswanya dupfa umunyu koko? None se wawuzanye cyangwa wawuguze nk'umugabo? Umunyu njyewe ngiye kugushaka, hari ubundi bwenge nungutse, ariko kuki ubona ko nta bwenge mfite? Yewe, turumvikana ari ukuzanya umunyu. Mbabarira, ajya kuzana umunyu. Reka umunyu ngende nkuzane. Ntabwo ibiryo bitagira. Sibyo, byanze bikunze urabona ko nta mafaranga, nta ki, ntabwo mperuka akazi, kandi uwishatse akibura ntiyishahura. Genda. Ngende, reka ngende. Genda. Ndaza umunyu nkuzane. Genda uzane umunyu, ntabwo narya ibiryo bidafite umunyu. Shi! Dore Kose ubu ngire gutya kubera umunyu koko? Ubu ngire gutya? Haguruka, haguruka. Ubu nkuba hageze umuntu. Ikamba kundukeshe bagenzi bawe wihakanye umuryango. Hinga bijya inyuma, hinga. Ahubwo ubuhinzi gakeya ntabwo umuntu yagoye. Nakubwiye ngo iki? Mani, ndakubwira oya, kugira guca byarakunaniye. Wese wabikoze byakunaniye. Uhinga vuba dutahe kare. Icucu shyiramo agatuza. Uri guhinga gakeya. Ariko ubundi urabona nahinga. Ndakwirukana, ndataha. Sanganwe ishema ryinshi. Hinga bijya inyuma, hinga. Ahubwo ubuhinzi gakeya ntabwo umuntu yagoye. Nakubwiye ngo iki? Mani, ndakubwira oya. Ntiwavutse hehe wakirimarima? Navutse se nimba warambyariye ku giti ngenda Bazagusubize mu nda ya nyoko, maze ukazaza ibyo ngibyo binyigiraho. Aho mama mutabyaye. Haguruka uhinge, haguruka uhinge, haguruka uhinge, haguruka, haguruka uhinge, uzaza ibyo utakoreye. Ngaramutse muze, ngarambe. Mwaramutse neza. Mbese muze, ngarambe marakuca. Neza neza. Mbese mutamu, ese ko muhinga mushwana bimeze bite? Tete Vide, iwanyu ni amahoro, muri aho? Turashima Imana n'abantu bake. Yego, buraca burana ngo urugendo. Ariko nyine wishinyagura, ibintu bimeze nabi. Ibintu bime hinga, urahinga. Reka tube tuganiraho gato muze. Umuhungu wawe kumutoteza, urabona nukomeza kumukanga gutyo uratuma azirwa. Nawe ntukifata nk'indizi by'abantu bakuru, arabijamo warakuze. Ubuse yazigondera inkumi? Reka hafe, hinga, urahinga wowe, urabunamye kuzahura ukumva iby'abantu bakuru. Egera inyuma kugira ngo yumvirizwe, uhingaho. Umugore ari aho? Umugore se? Ni amateka. Amateka gahe kumva ibiki? Abantu barakubwira ngo ni amateka, nawe ukazana ibyo ngibyo. Ese ubu ntuzamubaza mu mutwe? Reka, umwana udakubiswe se uzi ngo aba ari igiki? Uyu si nguyu, uyu iyi ngiyi ni imodoka bazaza barazamo bakaba. Wa mugabo, rero wariraye. Ibaruwa riraye n'irihe ubwo? Byabaye ibindi bindi. Bunama wowe, ariko nakubwiye ngo buname. Byakugendekeye ute? Umwana wawe ariko yigira sarukuka. Uyu nguyu ni ingegera, ni ingetura, reka reka. Byangendekeye neza. Ubu ngubu mu rugo bimeze nabi, rurakinga 30. Bimeze nabi gute se? Maze amezi 2 nta kazi mfite, ariko nyuma yaho naburiye akazi, nkabura ubushobozi musaza. Komeza. Gusaba ubufasha uyu munsi ndebe ko ryacya. Yego, byaca. Uyu munsi ntegetswe gushaka umunyu, nawukura mu Nta rutare, kibazo, komeza. nawukura hehe, nawukura mu nda y'inkoko, nawukura mu nda y'ifi. Umunyu gikukuri nsanze hano ndi gushaka ibyo nzajya byo kunsaba umunyu. Si ibyo gusa, muri icyo gihe ndi kukubwira maze nshaka ako kazi byaranze. Ninjye mutetsi wo mu rugo, ari guteka sindye, ninjye muhetsi w'abana, nuko ntagira ibere nakabaye nonsa. Ubuse nta mwuka urimo urumva? Ariko umuhango wawe ni ingungu we, umudamu wawe ni ingungu. Arenze ingungu, ureba hano mu mugongo, ubu ntabwo ureba. Yagenze ute? None se ubunyarira mu kibuno. Yego, Bikira Mariya asigaye agusobaho. Nsobaho? Araza akifata akagusobaho. Yaba ari unsobaho, abadamu baba babyemerewe kugusobaho n'umwana yewe. Mwapore ikimuga bagusobaho barabyemerewe, wakora iki se ko bagusobeho? Nese ndabizi, uravuze ngo bagusobagaho. Wowe ibyo uri kumbwira n'ibyo ndi kukubwira ni ibintu bibiri bitandukanye. Ndi kukubwira, urambwira ngo bansobaho. Byibura yaba ari we wansobagaho, arabyemerewe kunsobaho, ni umwana.